Dingwanda kwitangutira mu bicunga kangaranya bisha kandi ndude gutya ndatinyitse mama ndaje ndi gato ariko nuteye imigambi y'ababisha gabicuti ninde marugamba umuti yamungane ko ngamugare mu mutwe abisati isumba urukerere. Yes, of course, your boy Benofio Kaptinyi gwite ko bisanzwe. This is Vuneshe Cool Magique cyangwa se ku Magique, mbabwira ngo turi hano mu Rugando ahazwi nko kuri Radisson Blue cyangwa se waba uzi convention biterwa n'ukuntu hita. Mbabwira ngo tugiye kuganira n'itsinda ry'abana batoya harimo n'abantu bakuru ariko byitwa Inganzo Iganje. Turaje rero twumva ibyaryo dore ko ari abantu baririmba cyangwa se babyina imbyino za Kinyarwanda, ngira ngo ku muco naho ntago tuyatangwa nkuko twabasezeranyije. Niba ufite impano rero nawe duhamagare kuri nimero yacu 0788255960 ubu tuze tugusure utwereke ibintu ubashije kuba ukora cyangwa se impano yawe waba wifitiye. Si ibyo gusa kandi rero turi kumwe na Gasimba Furniture Limited, ni company ikora mu Gakinjiro ka Gisozi aho bagufitiye ibikoresho byo mu nzu, ibikoresho bijyanye n'ibikorwa mu mbaho cyangwa se n'intebe, ameza, salamanje n'ibindi n'ibitanda bimeze neza cyane. Bahamagaye kuri nimero yabo ni 0741417037 Reka dutangire twiganira n'aba bantu ubu tubashe kumenya byinshi kuri bo dore ko ari nacyo cyatuzanye. Bimeze gute patron? Kimpamya ndi rubangurira inkiko iminege nkuba zibika mu nkubiri rwa mirindi yarweza nkibe n'Imana y'inyego yanye imanzi niragize impanzi rubango n'isate yagongura miryango. Gwiyo niyo kajya nakunduye n'ikirere bomba rigatana ikirere rigategeka amasiyo ntizirugoye kubazitsura mu kinyaga. Reka umurezi ntihomboka ntihagire ugaya neza ku manywa y'ihangu. Iyo niyo yuhererwa bugira ingabo yihira rwogere ngo maze ikibungo zamenyene kumwe ko kanyaro. Dirusuzanya shimwe rwa rugabira amahanga nkaba rudasumbwa kwikota nero ry'abahizi umunsi usiga nibasiganuza bagasigara basakiranya amashyi kwishasheje kanoza mishike ndingaje nkabindatwa mu mihigo. Guma Ahubwo rero guma amasiga mwabana gira ngo mwabumvishe. Reka twegere n'undi we bakwitanye Timama ndaje rutagombera kurinda rwa mirindi nkombe rudasumbwa nataramiye kungera baririmba ubufundu bwose buranyirahira ifura zo zikandata kuba intwari zitabikeka burya nije nyampame yaruntura nka musore gituza gitatsi ibyuma ndi rutegesha rwa kamanzi ndi nk'amashyengo ndi nyamaswa bahigana amakenga ndi impamba y'ipyisi kunda sandugo haramba inzovu banza urugamba uruguma kuko icumu ryanjye ryera ikigembe narege mu mwanzirira muhamarira muhendagwa vuba rimuvura umurimbo rimumara bibinega itembanye rashira tahahati ndakwishe mwene rukataza musanzwe babizi ko ndirukanyaga ntambara rwa mudatinya urugamba rw'abahizi siseze ndasisira gasoga mu beshi tutacabuka n'imitima ingamba zamishije imituku namuswa rukataza nago jya ntabarama ngiye nyine yakugira Imana nukure ndahari rubangukana bigirwa rutigimbwa ndubukombe sindingimbaho natabaye nabayingenzi nahigitse umubisha maze ntabaruka nivuga ibi ubu ndagatika turi kumuruka kandi rutica umugambi yemeje guhiga nkese ndigikanu cy'ifeza ndirukwaya rw'inkwaya ndirusakara n'inkubito nyir'ingoma ndicumura icumbikira abacumbitse umva sindakandagira isigatigeta umwanzo nkurikega kuko umutima kagira ngo agiye kurigita abo twabyirukanye bati intambwe zanjye n'iz'ubukaka ubukwe bona nabo byirukanye ntabwo ari nigeze ubu ngubu kubana Pacifique wasenge Imana warobera ndinda rwatambuga iwacu mu bufundo mu fura zifungura dore karye impyisi n'ibisamago maze ndamutswa rubangukana bigwe mu nkera y'abahizi nkaba umwuzukuru wa Rujindiri ahubwo rero reka negere n'uyu mupeto abantu bararenze. Reka twumve n'uyu nguyu we bakwita nde? Dingwanda kwitangutira mu bicunga kangaranya bisha kandi ndude gutya ndatinyitse mama ndaje ndi gato ariko nuteye imigambi y'ababisha gabicuti ninde marugamba umuti yamungane ko ngamugare mu mutwe abisati isumba urukerereza abanze banyita ngo y'amashyengo kuko cyashanira gakondo ngiganze banyita ndi Mana Salomon. Okay, ubu rero ndagenda mera ruhande sibyo. Reka twumve n'undi we bakwita nde? Mama ndaje ndi umwari rushengurana inyindi sincikwa none amije cy'abandi bankundire napfuye nzira kuganzwa urugero rwanjye ruratabara marana icumu ry'inkaka n'umuheto bindindurwa hanyuma rero iyo bamumagaye nitabakarame nkumve bantumye nkaza kare kuko inganzo nyikesha rukataza nitwa Muhe n'Imana Esther mu gitaramo ndamutswa umwari rushengurana inyindi. Mumera amashyi reka twumve n'undi hano twagiye. Mahare batehemba mama ribohore naramubonye agorore kimero akebutsa ndehebye sendoye cyo kibibi cyamubimbuye mu buranga ikikamura ngeza mu gituza kikamutembera mu
igihumbi kiratsi cy'imama mu gihumbi n'igicumbi igicu ntitubuze n'igicaniro cy'urukundo n'urukenyerero rw'inkindi mundi nkesha ze z'umukwira n'uruhimbira rw'abahanga nimuhutire bagashungutaza inganzirera amakombe n'uwumukandire utamwica. Wow, ngira ngo mwabumvishije harya mwambwe karabo bita ngo iki? Inganzo iganje. Inganzo iganje. Ninde muntu rero uri buze kubavugira ndibuze kubaza ibibazo byinshi kubera ko urumva duteneye kumenya ngo inganje iganje bituruka kuki, ese bavutse ryari, ibikorwa bimeze gute? Ndagira ngo wenda twegere kuri we. Bambwe kare we muntu ushobora kuba wenda wafata speech ugasobanurira abantu. Ndagira ngo ngwereze microphone ubundi usobanurira abantu inganje iganje ni iki? Murakoze. Nk'uko nabivuze nitwa Berite Mugisha. Inganzo iganje ni itsinda ry'urubyiruko ariko ni n'itorero ririmo ingeri zitandukanye. Tugendeye ku myaka harimo ibirezi, urabona n'urucanda rugicira inkonda, tukaba turi kumwe nanone n'indirirarugamba, kubera natwe turindirira rugamba ku myaka yacu, ariko hari n'inararibonye nubwo zitabashije kugera aha ngaha kubera imirimo itandukanye. Rero inganzo iganje twatangiye mu ntangiriro za 2023. Nagize igitekerezo ndavuga ngo impano mfite hari n'abandi benshi bazifite. Rero hari umuhanga wavuze ngo nimba ushaka gutera imbere egera abandi mufatanye. Rero twarafatanyije nkuko mubibona turi abantu batandukanye ariko dufite impano zimwe, twese dushyashyanira gakondo ngo iganze nkuko wabyumvishe gato abisobanura. Rero inganzo iganje dukora mu bukwe, turaririmba, mu ma birthday turaririmba, ariko byose twibanda kuri gakondo cyane cyane. Ikindi kandi nuko inganzo iganje duharanira kugira ngo tuzamure umuco wacu. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika aherutse kuvuga ukuntu abantu bari kwicura ururimi rw'Ikinyarwanda. Rero inganzo iganje ni imwe mu ntego yacu kugira ngo dufashe urubyiruko muri rusange babashe kuba bamenya umuco nyarwanda icyo ari cyo, dufatanyije twese hamwe kandi birashoboka tuzabigeraho. Umuntu ufite ubukwe, dufite abantu batandukanye mu nganzo iganje. By'umwihariko ngenda umuyobozi mukuru ariko mfite n'abanyungirije. Uyu yitwa Rubangukanabigwi, akaba ari umuyobozi ushinzwe ubuvanganzo bujyanye n'aba MC bo mu bukwe. Umuntu uzashaka rero MC Rubangukanabigwi arahari. Ibumoso bwanjye hari Mika, ni umuyobozi wungirije mu nganzo iganje ushinzwe ubuvanganzo bujyanye n'indirimbo zo twaririmbye zose niwe ziturukaho. Hanyuma dufite Rukataza ahangaha, akaba nawe ari umuyobozi wungirije ushinzwe ubuvanganzo bujyanye n'amazina y'inka. Abatahira bose bo mu nganzo iganje niwe ubashinzwe. Hari Gisele, yitwa Gisele, ni umuyobozi mu nganzo iganje wungirije, ni umutoza w'ababyinnyi b'igitsina gore muri rusange. Hanyuma ukurikiyeho nawe ni umuyobozi mu nganzo iganje, akaba nawe muramubona hirya hariya, yitwa Debora, ni umuyobozi mu nganzo iganje nawe akaba afatanya na Gisele kugira ngo batoze izi mbyino mubona tubyina. Mwadusanze turi kubyina ariko ubutaha muzagaruka turi kubyina, murebe akazi bagenda bakora bose muri rusange. Rero ngira ngo nabashimira muri rusange View Nation TV ku bufasha bwanyu, murakoze cyane. Okay, tukiri aho ngaho rero sasa, tukiri aho ngaho twumvishije harimo abantu benshi batandukanye kandi bafite ibintu bashinzwe, ariko hagati aho ngaho abantu bashaka kumva nyine nk'abatahira. Abatahira rero ukuntu mujya muvuga undi akabwira undi, niba babyita kuvugira inka. Ni ukuvuga inka. Ni ukuvuga inka. Ariko none hari ukuntu nyine mujya muvuga wenda ntabwo mufite ibikoresho kwa kundi muba mwambaye imikenyero, abandi bafite inkoni, ariko mwagerageza nk'aga freestyle n'ubundi. Turahera kuri inde rero sasa. Yakugira Imana burya rero abazi inka n'imfura cyane. Inka rero n'imfura.
mama zirimo rutahumbira idura intwari z'indeka rwa mugabe ndizi nyarubuga itanduga rubanda ngerero n'imbuga y'izogeba muzungoga bya nizo zagize mutara maze yamara gutunguka mu rugo rutandamutse ngo mitunzira bitamirije bakayitumira inkindi bengera n'imitako bakayita nyirigira ngo nigara amabuga bakaremariza yize nyir'ingoma yacu iteka mu gihugu bagaheza amacibiri bacuranga inyarubuga bagaceceka baresi ntagire umwe ucabuka bagacogozwa n'impaka zarwabirira amanywa bagayamariza mu mbika bereka muzimpangazamigo bagasanga bazesubira jabiro bakaraka ijoro bijana amagaje bwamekare haje nyamibwa imbibi bararanye manze munyana zimpanze impundi zikajyoge zagizira ngabo twebikabiragiza biratira umugabe igihe nari nzirungitse barambonye barakorana ati mbere ukataza kwereka inyamibwa muririmbi wanyu bwana cyamwe no mu fundo tese muravuga isana nyiri igihugu imana nyereje nyiri inzobe ku mubiri nimuzituruka imbere musanga itambirije inkini bengena n'imitako ye niyo twema turimbi wacu bwana cyamwe nyakugira imana uravuga ihe nyakugira imana abantu benshi bakunda kumbaza inka n'imfura inka n'umubyeyi inka n'ibizuru by'imivuba n'ibihembe by'imikazi ubona rwengo yanani yabona asibye ngo yasiganye iregeye yitwa rutashawe yenda inkoni akenda inkoyo akayikuyakuya akayiragira yajya gutaka yihamagara uti mama rutakezwa n'amasinwa yezesi imihigo rwasunga imirimo ayusakira mugavu imbere y'amariza ntibayibwira imburane n'ikikirwa n'imizi n'igacinga b'inzira mbi zumva iduramango nyandira yamusenga mu gukubita asenga bari bamusanze mu nkoko kavuga inka za rwabigwe guma niyo shahi uravuga ihenya kugira imana mama ndaje mbabwira yitwarukiye masibe nyirazi nyanja yasese y'isoko ry'inyambo rwa manywa ya rusakiza ingeri itambuka n'abaswa rusomangiza munsi nisata simomba yisubure manzi niyo mazima kamwumva mu magaza miga impinga zambariramo bambwiye n'impundu zivuga mu mbuga amacabararo b'impara banyibumva ko impeta zije wabona impenda z'ikibi bakaziterereza kinyinya niyo shahi Guwanji bankunda mutwe rwese amasara bwaye inkungu zivuna amasaka gasema kanga zinyana inkoko rwose reshya nahanga guyahubirana ntuzikenda kumujugunya bino umujugujugu wawe mu kujogora mwe ntiyaje kukibura buzo ku munsi ugeze rimwe z'igicunshu bakubire ryari hejuru mu gihanga atemba mu giharabuge bimaze kumucikira ingire ibintebo yabigerekeranya n'intemeri muri zo zishinzwe intego zirushije ku ntembe ngo rwese amasara bwaye inkungu zivuna amasaka rwasema kanga zinyana inkoko rwose reshya nahanga Timamye ndi rubangurira inkiko iminaga inkuba zibika mu nkubiri rwamirindi ya rwezanyewe n'imana y'inyego yanye mazina iragize impanzi rubango n'isata agongora miryango gwiyo niyo kajyane yakunduwe n'ikirere ngibombo rigata n'ikirere igategeka amaso ntizibiri ugoye kubazitsura mu kinyaga reka munezi nihomoka ntihagire uganeza ku manywa y'ihanga gwiyo niyo yuhire rwabugira ngo yuhira rwogera ngo bayisugo zamenyere kuba kanyaro urambwira iyihe mugabo mama ndavuga rugina rujyamo intambara amacumi intwari zigeze mu gice rwa manywa rucuzi impanzi bavuga mu mihigo yarotece umugambi n'ifezi ya mugumye ubwo ijyarurwa n'umwaga umwimirizi y'igaro yarushyariye kamira usanga yagarambye akayingere n'urushye kuyiganira yimareje n'umugabo azindutse ku mugorora urwo rugendera mu kanyeroza no kumugumira asanga izi nyamugari zimaze kugaba amaboko hejuru ya ruzizi zugarira nyamayira amaboko yazimagiye agwa mu zogi hagati za rwanga guhuga sara mu mihigo umva inka ye rubuza guhumeka iremera amahagarika itabahora muri mwe ko mukunda kujya impaka muragemera mihigo none mugira mihare na miheha na nyamihana muheruka kugira inyambo z'urweza amahembe burya iwacu mu bufundu twarindi zo kwa rubera ndinda kuzigeza mu ruhando uwo muhungu wa Jadamaseni ngiye kwihakana nyirahira rubanda ngo rubimburira ngaba rwa rwatamugane ngo yishe mu nyigira ugushaka nta mashashi y'amawe umwami wacu ageze mu bufundu impundu zongera kuhavugira arambagira impinga ya runyinya zivuga ku mutwe wa jandagira sebahira aragiye imihogo kabiri ijyatumira impeta batambuga atinduka imuhira umubyeyi ugaruje inkiko umuheta atatabungera wa munsi y'umusazi wa Nyakaga barimo kubana imbambanye cyane ngo amashyi yose ateranira isi yivugiza haje nyirazo sibyumvise ntizatuza basigaye begura inkike baziranda kwimbizi n'imbibi zaseseho n'isata na shebuja w'impeta rutamire mwihaguruka mu nkundire tuzicukiriza ahangaha mwokagira imana mwe ahubwo rero nukuri bene imana bariya kugira imana bataramye cyane ayo amazina y'inka nkunda rero iyo turimo tuzihanika tuziririmbira tuzitarama imbyeyi zacu aye wangeriwe yasemana mamagarira mutabarukana mutabazi ngo murashira injunju ndirungu mwiragirira umukenyi nka zanywera rugomero nyacyonga zacenye ibitinda ngo ziracimbagira zigatinda imana yaduhaye inka niyo yaduhaye urwuri ngo nejo mu gitondo izatwongera ngo
yewe ishyamba ryahiye we kandi burya ryahiriye abarigenda batarigenda bahiye inzara n'ibirenge bambare bambeshya uruhambane ruzamara amashumba tuverega gurukamira karenga rwahubira ku ishyamba bambere ryashyuga ry'umushumba buryo ubwatsi buramera. ngira ngo mwabyumvishe ariko rero bitari ibanga cyangwa se abantu murimo murara kino kiganiro nkeka ko ushobora kwibaza ngo ese bano bantu bitewe n'imyaka tureba bafite ibi bintu babimenye gute? Ngiye guhera kuri uyu mwana. Ibi bintu babimenye gute? numvishe abantu benshi babikunda numva nanjye bisora amafaranga numva nanjye nabikunze nanjye mbyiga. Uhita nawe ubyiga niko patro aho niho bakuriye. Weho haranda ntugeze ubyiga cyangwa wabaye mu itorero mbere? Yego murakoze. Njyewe kuva nkiri umwana nakuze nkunda gakondo, rero ngenda mbyiga gake gake mpura n'abasaza barampugura. Muri famiye yanjye nta bataramyi niho nkomora inganzo, wenda n'abandi bafite aho bagiye bayikomora, ariko nk'uko mubibona ibi turimo dushaka nuko n'abandi babimenya. Niyo mpamvu abana bari aha ngaha turabigisha umunsi ku wundi kugira ngo nabo ibyo tuzi babimenye, igihe tuzaba tugishoboye gukora bazigisha n'abandi, umuco ukomeze kugenda wagagaza intambwe ku yindi. Nuko dukora rero Yes. Mbere wenda kugira ngo abantu bakibasha kwita murashobora kwita urabona cyo kiganiro tavuga ati bano bantu ndabifuje. Ndagira ngo tubwire wenda uburyo muba muhagaze ku bijyanye wenda no ku umuntu yaza mukamutaramira, ikindi natubwire n'ahantu umuntu yababona kugira ngo umuntu abashije kubivuga ngo ngiye nshaka bazankorere mu bukwe, nakunze muri amupeti cyane nakunzemo uriya mukobwa nawe nabonye yivuga, ni nabwo bwa mbere nabona umukobwa wivuga. Umukobwa wivuga arisingiza, kira cyari igisingizo nyakugira Imana. Uriya arisingiza. Muranyihanganira ngiye mu Kinyarwanda ubwo zero mba nayibonye. Zero mba namaje kuyibona. So wowe ushatse kutubwira wenda uburyo umuntu ashobora kubabona ni nka gute? Murakoze. Turi ku ma social media atandukanye. Twitwa Inganzo Iganje. Dufite YouTube channel twitwa Inganzo Iganje, bajyeho bakore subscribe, bakore share, ma comment, ibyo byumva kundusha. Hanyuma umuntu ushaka ko tujya muri deal z'akazi aduhamagara kuri nimero 07 8 7 012 98. Iyo niyo nimero 07 8 7 012 98. Umuntu ushaka ko tumutaramira, ntabwo ari mu bukwe gusa dukora no mu bindi birori bitandukanye turakora. Mu birthday no dufite amajwi meza turanaririmba, mu kanya turabaririmbira. Hanyuma nyine ibintu byose tubikora kandi neza cyane. Ngiye hagati aho ngaho mbemere indirimbo imwe muri View Nation Music. Wow, amashyi menshi. Urashaka ku buryo mu recordinga nta kibazo, igihe muzabonekera ubwo muzaza muyikora. Yego, View Nation murakoze cyane, turabashimira. Ngira ngo nibo bantu ba mbere batwemereye ikintu nk'iki ngiki gikomeye, ntabwo biba byoroshye. Turabashimiye cyane, mwongere mu bampera amashyi menshi cyane. Yes. Noneho rero hari ikintu ashaka kutubwira nawe. Bityo rero murakoze cyane kutuba hambavu nk'Inganzo Iganje. Turabataramye cyane, dukunda gakondo, turi bene gakondo, turi hamwe n'abanyarwanda bacu, turashaka gushigikira umuco wacu kugira ngo gakondo iganje. Bityo rero ejo bundi mbere yo kugenda kadoheze no musista nawe batubwiye ko ari mu bantu bakomeye hano, ari mu bantu bigisha abantu kubyina. Nk'umuntu ashaka kugira ngo yige kubyina bimufata igihe kingana gute? Murakoze cyane. Umuntu ushaka kubyina ntabwo bifata igihe kinini cyane. Uje ubikunze ubishaka, burya iyo ikintu gikunze kandi ugishaka no kukimenya birakorohera. Ubwo rero iyo umuntu wese waba ushaka kuza kwiga akaza kutwinga Inganzo Iganje, ni karibu cyane, yaza tukamwigisha nta kibazo. Yes. Ikindi wenda nashobora kubwira abanyarwanda cyangwa se n'abanyamahanga bumva ururimi rw'ikinyarwanda bashobora kuba badukurikiye, twibuke ko hano turi mu mujyi rwagati, noneho ahantu hasirimutse nkanga kuri convention, kubona abantu byibura barikora ibintu bya kinyarwanda, nge ndumva ari ikintu kiri amazing cyane kurusha ibindi byose umuntu ashobora gutekereza. So reka rero mbaho umwanya batwereke ku byo wenda baduteganyirije uyu
mwanya none mbabwira ko ikiganiro ari View Nation kuri View Nation TV ari akagaruka tuzakomeza tukanakorana nabi ibiganiro bitandukanye nyuma yuko bazaza no kurikodinga muri studio tuzashobora kuzabibereka tubereka ukuntu ibintu biba bimeze ariko hagati aho ngaho njye nababwira ngo ko haje kubera ko ibintu mukora murabizi hari igihe umuntu avuga ngo ngoza ibintu bya kinyarwanda aho gasanga nyine arimo kuvuga ngo abakobwa barivuga nkanjye ahangaha sibyo hagati aho ngaho reka mbanze mereze no mu baby wavuze ngo ni ukwitaka nuko ni ukwisingiza nawe agiye kinatubwira deni narangiza kuvuga murahererekanya microphone umuntu yari kuri gitari bayimwegereze kugira ngo muturimbireho ubundi twumve ukuntu umuziki wanyu bumeze. murakoze nyine nk'uko babivuze nta mukobwa wivuga aritaka cyangwa nyine akisingiza nyine ndi umwari rushengurana inkindi nyine nk'uko mwabyumvishe ibirezi by'Imana idahana umugisha reka noneho rero muturirimbire uradufasha kuri microphone ndabona urwawe rugera umubera umugenzi w'ukuri iyo ni mama yo wibogora shenge isangira abawe baguze iyo ni mama yo wibogora shenge isangira abawe baguze igihe mugira babaza yibagiwe guza zakumara inimuza hose nanjye nuruha akurure nuruha agira amahoro uzahora iteka ufite ku mutima shiriyo nimba mama yo wihogora shenge isangira abawe baguhoze shiriyo nimba mama yo wihogora shenge isangira abawe baguhoze shiriyo nimba mama yo wihogora shenge isangira abawe baguhoze ibitekerezo birihuta cyane bigana uwo nkunda ibyishimo byinshi biransaza cyane kubera kwiteka turi kumwe kandi namenye neza yuko ankunda by'ukuri nanjye nzamwereke ko nta wundi nkunda atari we nzamuhoza ku mutima nzamuhoza ku mutima
icyifuzo cyanjye kutamubura aho nzaba ndi hose iyo twicaranye andora murora tunyura mu byacu banezerewe kandi namenye neza yuko ankunda by'ukuri nanjye nzamwereka ko nta wundi nkunda atari we nzamuhoza ku mutima nzamuhoza ku mutima nzamuhoza ku mutima nzamuhoza ku mutima. Wow. Mani reka mbabwize ukuri rero, wenda ibintu tureke kubikura no mu bintu bya kijama cyangwa ikintu nababwira cyo ni kimwe ibintu byanyu biri amazing tu. Reka nkangurira abantu bose bakora ku ma YouTube channel, yaba bakora ku ma YouTube channel akomeye cyane cyangwa se niba bidakomeye, ngerekeza ko buri muntu wese umufana ashobora kuba afite, ashobora kumusangiza undi muntu bakamumenya. So mwegere bano bapeti ni inganje ubundi mugire gute mubakoreshe ibiganiro mu promoting, cyangwa se undi muntu wese urimo kuri ino video akaba yifuza kuba yahura n'aba bahungu cyangwa n'aba bakobwa ndetse n'abana batoya. Reka twege dusubiremo nimero yanyu kugira ngo wenda babashe kuyumva neza ku buryo ki umuntu wese wabifuza ashobora kugira gute, ashobora kubandikira cyangwa akabahamagara mukabasha guciringa kujyanye n'akazi. Ndabizi neza ko akazi kabo mwagakora neza kandi bikaryoha. Ese ubundi ubungubu mumaje gukora nko mu bukwe bungahe? Ubukwe bwo ntabwo twabubara kuko twakoze ahantu henshi cyane hatandukanye mu gihugu hose tujyayo. Ubu ngubu umuntu w'i Rusizi yaduhamagaye tuvanga tukajyayo tugakora tukagaruka i Kigali ntacyo bitwaye. Rero waruvuze ngo dusubiremo nimero yacu ni 0787 7 012 98. Hanyuma ku ma social media yacu YouTube ni Inganzo Iganje, Instagram, Twitter basacinga Berite Mugisha. Ubu nizo social media turi gukoresha, ariko turaza kuzindura amazina n'ubundi ziri Inganzo Iganje, badufollowing byose babikore. Hanyuma ikindi turabakunda, dukunda abanyarwanda. N'ubundi nimero yo muraza kuyishyira hasi muri description. Asibye no kwandikaho na nimero, wenda ka twegera tukunkubaza nk'ikintu kimwe. Hari ubwo mujya mugira abantu wenda babasaponsoriza cyangwa se abantu bashobora kuba babafasha? Yego, ntabwo baraba benshi ariko barahari nyine abakunda ibikorwa byacu. Niyo umuntu aduhamagaye tukajya gukora mu bukwe bwiwe abaduteye inkunga. Banavuga ku buryo bw'ibikoresho, kurumva mukeneye imikenyero wenda yo bitandukanye, ntabwo ari ngombwa ngo wenda mube mufite umwambaro umwe mu nawe kubona bavuga ngo iriya ni Iganje. Ejo narakubona no mu wundi mukenyero cyangwa no muki, hari abantu nyine babashyiramo akantu k'agafaranga. Oya, ntabwo turababona ariko turabifuza cyane. Ubwo duhuye na View Nation ibyo bintu mude mubikora cyane. Reka tubwire umuntu wese wareba kino kiganiro akaba akunda umuco nyarwanda cyangwa akaba afite ikintu yabafasha, niyo yagura ingoma imwe nta kintu bitwaye, yabagize gute ateye inkunga. Uyu mupeta afite imyaka ingahe? Mfite imyaka 7. Ku myaka 7 yawe urivuga cyane. None se utuye hehe? Hano n'ubundi nawe muri harya bahita Kimihurura. Nyabisindu. Tuye Nyabisindu. Ubu n'abanyabisindu baraza bakaza? Abantu bose aho bari muri Kigali, umuntu wese yemerewe kuza. No mu nkengero z'i Kigali dufite groupe ya WhatsApp. Mbere na mbere umuntu uzakwandikira kuri iyo nimero uzabasha kubona ikiganiro akatwandikira, tuzamushyira muri groupe yacu kugira ngo ajye akurikirana ibikorwa bitamugoye. Irimo abantu bagera muri 500 batandukanye ahantu hose mu gihugu hose. Rero abo bantu uko bagenda batandukana, iyo umuntu aduhamagaye ari Rusizi bavuze ko kumvisha ko dukorana hose mu gihugu, duhita twoherezayo wa muntu uri Rusizi twabwira ngo dufite ikiraka ahantu genda ukore. Ariko tuba twarumvisha inganzo yiwe tukayikunda, tukumva nyine ko nawe inganzo yabaye inganzwa y'inganzo nkatwe. Rero
tukamwoherezayo akagenda agakora. Nuko bimeze. So abantu bafite impano z'umuco nyarwanda aho bari hose ntibitinye, bazarwandikire tubashyire muri groupe yacu, aho bari tuzajya tubaha amalink. Yego. Okay, reka tubashimire ko mwaje kuganira na Vination TV, mbabwira ngo ngene ari kumwe na Benovio Kautinyiwite ko bisanzwe cyangwa se Mr Fake of course nkuko duzimumbona mu makomedi atandukanye. Twe turi kumwe na Vasu kuri kamera, ubundi reka mbabwire ngo nitwongera kubakinira mwo kabyaramwe muzatubabare noneho twongere tubabone. Ariko no turifuza muri groupe cyangwa se mwagiye gukora mwaba murimo kwitoza, nje nshaka kuzaza noneho ndeba n'uburyo abantu bacinya umudiyo. Nta kibazo rwose, abatoza barahari, ibyo dukora birahari, naho dukorera harahari. Nubwo bitaratungana neza, tugifite utubazo tumwe na tumwe, tugifuza ko n'abanyarwanda badushyikira bakadufasha. Burya umuntu yakoze subscribe ku Nganzi Ganje abaduteye inkunga, kuko mu minsi iri imbere tuzatangira kujya tuyikuraho ingoma, tuyikureho imikenyero n'ibindi bitandukanye. Rero turifuza ko badushyigikira, aho muzadukenera turahari. Inganzi Ganje ubu ngubu ese aho kuri YouTube channel umuntu ashobora kujya akabona ibindi bitaramo mwagiye mukora, mujya mubikavaringa mukabishyiraho? Yego, aho tugiye hose turakavaringa tugashyira kuri channel yacu. Yes, abantu bagiye babirebe bagire gute banabisharinge. Nawe rero ugiye kugira ikintu tubwira usezera n'abanyarwanda, twanze kuguha mikoro hakiri kare, ariko nadukoreye mu muhogo unasoza aricyo bitwaye agafisero gatoya ubundi dusoza ikiganiro. Ikintu bitwaye, murakoze cyane, mbanze kubasuhuza cyane. Nk'uko babivuze nyine, nitwa Mika Hosana nk'Inganzi Ganje. Turabasaba nyine kudushyigikira, mudukorera subscribe, share na comment, kugira ngo nyine ibintu birusheho kugenda neza, umuco wacu tuwushyigikire nk'abanyarwandakazi, haba mu bana bato ndetse murabibona ko nyine urubyiruko ruri hano, urungano, tugomba gushyigikira umuco wacu kugira ngo ugire aho uva, ugire n'aho ugera, kugira ngo ibintu bigende neza. Rero nkunda kuririmba, nkunda umuco, ari nayo abandi n'umuyobozi w'indirimbo, akaba ari nayo mpamvu tugiye gucishaho indirimbo imwe nk'uko mwabinsabye. Temba mama ribohori naramubonye agorora ikimero, akibutsa ndehebye sindoye icyo kibibi cyamubimbuye mu buranga, kikamurangiza mu gituza, kikamutembera mu mukondo, numva inkongi ndemye mikombi, ikibatsi kimama mu gihumbi, n'igicumbi igicu ntituhuze, n'igicaniro cy'urukundo, n'igikwiruka kotsa, nunakanguke ngo urwiku rukarwitegereza rugatwika, uko umuririmbo ugashyura uruhimbi, uko umuririmbo ugashyura uruhimbi, ijoro rikimu kukimura tawuwanyira ntura n'ibihinda, akama umwanya wo kumuhimba, namuhera bugi umuhura, umuhusukira nkimugiyeho, ndaramubonye avuna umurimbo, andabutswe atangira akaririmbo, sanze arihogoza ndatuza, nkomeza kumva uwo muhogo atunze uko nakaraha, ngahamiye ibyo byiza, zumba wese mugwa mu byano, sanze ari ijuru ry'umwezi, nanjye mpimbira uwo mwato, niko kumwita umwanga kurutwa, subiye mwita amarebe yera, subiye mwita amarebe yera, kandanye
rutemba mama ribori n'umutako w'urutanisha n'ubutijima bw'urukundo n'urukenyerero rw'inkindi nk'undi nkesha ze z'umukwira n'uruhimbiro rw'abahanga n'inutire w'agashungu utazinga nzirera amakombe n'umukandire utamwica inganzi iganje amashyi menshi cyane.